Ngo nawe urasetsaga, ruriya rurimi rwe nyine ntabwo naruvuga ngo ndusubiremo, ariko nyine ndamukunda cyane, ndi umufana wiwe. Niwe muntu mba numva umpaye amahirwe yo gukinana nawe, mba numva biri hejuru cyane. Ni Munyaneza Prosper, nk'ibisanzwe wa mwanya twahariye abahanzi, abanyempano batandukanye, abasitari, ibyamamare ndetse n'abantu batandukanye mukunze kubona ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Ubu turi kumwe n'umwari mwiza cyane imbere yacu, imbere ya kamera Amasho TV, umwari utamwaye habe na gato, udafite icyasha, amaso n'umweru, umusatsi ni mwiza cyane, aseka neza. Ndaje mubahereze rero mumurebe, ababwire, mwumve ijwi rye rityaye cyane. Byinshi cyane aratwibwirira. Tubwire amazina, witwa nde? Anyitse Umwari Sasha. Umwari Sasha ni muntu ki? Ufite iyihe mpano? Mfite impano yo gukina movie, gusa nyine ntabwo ndabigeraho ngo mbishyire mu bikorwa, ariko uyu mwaka ntabwo turi burangize nabigezeho, kandi nizera ko muri iki gihugu nzaba umwe mu bantu bazaba bakurikiranwa cyane cyane. Nicyo cyizere mba mfite. Uri umwe mu bakinnyi bazaba batwika. Ese watubwira, ese iyi mpano wabyiyumvishemo gute? Hari akantu, hari umukinnyi wenda ufataho icyitegererezo muri sinema nyarwanda? Ya, umukinnyi ufataho icyitegererezo, Miss Nyambo, ni umukobwa mwiza cyane, ndamukunda, nkunda kumukurikirana, ni n'umufriend wanjye. Ibyo byose niwe bigenderaho nyine. Umukinnyi ufataho icyitegererezo ngo ni? Miss Nyambo. Miss Nyambo. Ese hari akantu wenda watwibutsa yaba yarakinye kakakuguma mu mutwe cyane, mu bitekerezo? Akina twinshi, ntabwo twese watwibuka, kandi uri umufana we mukunda, ni byinshi nyine. Ese tubwire, wowe wumva uko ushobora gukina ubuhe bwoko bwa sinema? Murimo muradusakuriza rero. Wumva ukina iyihe type ya sinema? Ibintu bibabaje, ibintu by'urukundo, ni ubuhe bwoko? Ibintu by'agahinda, byo gushavura, ibintu bimeze bite? Ibintu by'urukundo. Utuntu tw'urukundo numva ari sawa cyane, niyo mpamvu. Ya, numva ari sawa cyane. Ese kugira ngo Sasha, Umwari Sasha akine muri filime bisaba iki? Bisaba iki kubigeraho cyangwa? Nagira ndimo ndakubaza, ese kugira ngo Umwari Sasha, ubu ngubu wenda mfite filime nshaka gushootinga, ese kugira ngo, ese uboneka ryari kugira ngo ube waza gukina? Tuguhaye role, uri tayari, wayaboneka? Ya, mboneka muri weekend, ariko ntabwo najya muri role y'umuntu wese, uwo ari we wese ubonetse, wapi. Biterwa na level uba ugezeho nyine muri sinema nyarwanda, yo kuri level yo hejuru nyine. Niba waramamaye, uzwi n'abantu, nayijyamo, ariko ukiri hasi ntabwo nayijyamo. Ese kugira ngo ukine muri, ugaragare muri iyo filime byo hari ikindi bisaba? Oya, nta kindi bisaba, naba ndi kuzamura impano yanjye, ntabwo nagusaba ibintu birenze, wapi. Ni wowe mukinnyi w'icyamamare wifuza gukinana nawe? Nifuza gukinana nawe mu bantu bakina comedy zo mu Rwanda ni Sabi. Ushaka gukinana na Dogiteri Nsabi ari kugutereta? Ya. Ubusa gusabye urukundo, Sabi warumuha? Turi gushootinga, turi muri filimi, ya, si ibintu bisanzwe se? Si ugukina movie? Dogiteri Nsabi uramwemera cyane. Tubwire nk'akantu kawe yavuze kagusetsa cyane wari wibuka. Aya, Dogiteri Sabi avuga utuntu twinshi. Tubwire kamwe, nta kibazo. Oya, avuga ibintu byinshi cyane, ntabwo nabisubiramo. Gerageza nka kamwe nyine kagushekeje, uvuge uti aka ngaka rwose karanyweka. Nkunda iyo akunze gukoresha akantu avuga ngo nawe urasetsaga, ruriya rurimi rwe nyine ntabwo naruvuga ngo ndusubiremo, ariko nyine ndamukunda cyane, ndi umufana wiwe. Niwe muntu mba numva umpaye amahirwe yo gukinana nawe, mba numva biri hejuru cyane. Ubwo umunsi nzaguha gukinana nawe uzangurira akantu, uzandaza ahantu. Nzakugurira akantu. Tubwire undi mukinnyi wundi igihe Nsabi yaba atabonetse. Ubundi nyine ni Miss Nyambo. Nkunda Miss Nyambo na Sabi, nibwo nkunda. Ubwo ni umuhungu umwe n'umukobwa umwe. Ya. Undi muhungu wa kabiri igihe Nsabi yaba atabonetse, tuguhe Nyaxo. Na Mitsutsu ntaribi. Tugushakire Mitsutsu. Ya. Waguhuza na shitani subu. Wari ugiye utaduhaye adresse zawe, utatubwiye nimero zawe, uburyo waboneka. Umwari Sasha, tubwire. 0799061963. Abantu bashaka kubona, ciao ciao, tuzasubira. Sawa, urakoze cyane.